Nella struttura questa menzina già es, il mani do anno mesh. Ne qua e ne za confianza princess. Ma bisè dokunda, nubwo coronavirus ya dukoronje tukaguma mu rugo, turabakunda kandi turabakumbuye. Ntimukagire impungenge ko dusigara mu rugo, tuba twasigaranye na Yesu, kandi Yesu ni we mwigisha mukuru. Mbere ya byose, reka twiragize Imana, dusenge. Tugushimiye Mana ya cyubahiro, kuba turinze twebwe abana dusigara mu rugo, ukaturindira ababyeyi ubihimbaye. Turagusabye ngo uduhe umugisha watangira ubuntu. Tubigusabye tubyizeye mu izina rya Yesu. Amena. Reka turebe isomo riboneka muri Yohana igice cya gatatu umurongo wa 16. Haravuga ngo: kuko Imana yakunze abari mu isi cyane, byatumye atanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka, ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Twebwe abana turi mu rugo, namwe ababyeyi bacu muteranira ku rusengero, twese dusabwa kwizera kugira ngo tuzahabwe ubugingo buhoraho. Ibyo ni byo mbasabira nanjye nisabira mu izina rya Yesu. Bye bye, aheza ni mu ijuru.